Live. Manika, manika. Muraho neza. Yego, kabisa. Uraho, uraho. Iminsi myinshi, iminsi myinshi. Harimo abagiye mwana. Cya twebwe twaragiye mu butembere mwana, mu butembere. Ariko mwana, hari akantu nibagiwe mwana. Eh, wibagiwe cyo se? Bugiye TV yacu bahita gute? Jesus, Jesus. Nyamihanda TV sha, uri idage kabisa. Jesus is Lord. Nyamihanda TV ntabyo wibuka wowe? Wapi, ntabyo nari nkibuka. Muri ba kadage kandi. Ni Nyamihanda TV. Nicaraga. Rero mwana, njyewe mfite ikibazo tu. Ubura mfite ikibazo, nawe mwakimfashamo. Njyewe uyu muntu tugendana ni igisambo. Jesus is Lord. Muze mungire. Ariko I n'ikimenyetso. want problems always. Mutabona. Sha, Njye narumiwe gose. kuki uri igisambo mwana? Wasaze ryari? Inzara gusamu. Inzara, inzara ndabizi ni sibyo. Oya, kariya kantu ko gusara mbavuga hari ukuntu bimunanira kuriya. Umva mwana, n'umuntu aba aguhana muri Nyamihanda TV wacu ni uko ko dukora, kandi iyi channel izamamara kabisa. Niba ari inzara izashira, izashira tu. Umva iyo nzara ukuntu izashira. Nanjye mba nifite ibibazo shaje, ugabanya. Uretse ngusobanurire ukuntu iyo nzara izashira, mwe muraharira. Ese ubundi muvuka hehe? Bavuze data. Oya, ntabwo bahomba. Ukuntu umva, buretse tuza, ukuntu iyi channel izamamara, niyo ya mbere izabonetse mu murenge wa Butare mu karere ka Rusizi, ni Nyamihanda TV we. Urasa mubwiza ukuri, nanjye sinjye ubuse uyu muntu wanywa mushakame guca, nanjye namba abo urangiye. Yewe, uri umushonji sha, akira nkwifashirize ibyo by'ubushake ukuri ndura aho ngaho. Iwanyu shaho uzafasha nanjye nawe. Wowe uransuza, ndagukura muri Nyamihanda TV. Ndagukura muri Nyamihanda TV, mujyane he? Sha, menya ndi bukujyane muri Kicukiro niba abantu mbazi. Wetin be this? Wetin be this? Wetin? Nyamihanda TV niyo ya mbere ishingiye umva impamvu nshingiye ndi kubabwira abantu, ntabwo muzi izina rya channel yanyu. Reka ndibibutse, ni Nyamihanda TV. N'undi wese yaba ashaka kuyibona, jya kuri YouTube wandikeho Nyamihanda TV, ukore bya bindi mutayobe, bya bindi bya gutya na gutya na gutya, unatere comment, uraza kubibona. Ni Nyamihanda TV. No. Mu gihugu cyose tubibona yuko mu Rwanda haryoshye kabisa. Ari wa murenge asubira inyuma, noneho waje waryoha kabisa, n'abandi bose mubibone. Kandi munaduha ubufasha, buriya nibwo tugitangira kabisa, mudufashe tuzamuke, byaryoha, byaryoha, sibyo ra? Ndakwemera byose. Rero wowe. Ahubwo ndabibukisha. Kandi reka twikomeze urugendo. Uzi ikintu Nagira ngo menyeshe n'abandi bantu bashaka icyo kintu ni igiki. Uzi ikintu ukwiriye wowe? Yego. Nari nkwiye kujyana hahantu urahazi. Oya, kereka niba ari kuri iriya channel ya Nyamihanda TV, ucyandikamo Nyamihanda byonyine utarashyiraho na TV, ihita yirukanka iza vuba vuba. Ahantu bacuruza isigara. Isigara? Isigara ntahuzi. Ushaka kuvuga itabi se? Icyo wavuze. Ndumva mu nda se iriya channel izatugaburira. No. Tubyizere rwose Ufate cyane. icyizere ko wenda inzara mfite igiye kurangira. Irarangira. Ubwo se kuvuza uko? Ahubwo iki gisheke, Ugeze ahubwo se iki gisheke, zana hano, zana hano. Oya, ni inzara, ni inzara gusa, ni inzara gusa, ni inzara gusa. Iki gisheke kireke, kireke kiriya, bizarangira, bizarangira to. We ntabwo uzayishira. Inzara yaramwishe. Uzi urukundo abantu bagira. Wowe. No. Iyi channel muzayanduza. Ingofero yambaye kuko ibyihishe ngese mpishe. Njye ni uruhara, kuba ari uruhara, iriya channel izangaburira, iriya channel izangaburira. Ahubwo abantu reka twaba tugize gutya. Twagira gutya. Ntari. Reka twigendere, reka twigendere. Ahubwo mwebwe muri kutubona, nimwandike Nyamihanda TV kuri YouTube channel yacu. Ariko YouTube ntimunibagirwe channel yacu, umuntu mwari Nyamihanda. muri kumwe mbarobesheje, nkababwira n'akazina kanjye ni Nishimwe Mete. Ahubwo nanjye nitwa Claude.